Ladies and gentlemen, put your hands together for Rumi! Murabona neza? Ndishimye kabisa muzume zute bebe. Icyana kiravuze ngo uri mubi, uraturikiza. Ndanakwikundira. Umeze neza? Nongeye kwishima ngarutse hano. Mu kwa kane Amerisalama ngeze kuperforminga ndamwangira. Bro mugatsatarira ibibazo. Imvura yaraguye amazi akajya agenda. Seri hari kwa gatanu ndi gutaha mura n'inzu yange iri kujya ku giti cy'inyoni ndayikurikirira nsiga ntega moto ku bw'amahirwe nsanga yarandinze ku giti cy'inyoni neza nk'isanzwe yatuye ninjiramo niberamo ukwezi gushize randiro tajya mu gatsata arahamagara ngo ko nkubuze ndavuga nti twarimuze twibere ku giti cy'inyoni n'inzu yawe Amabisi yariyongereye ndacyagendera muri bisi. Amabisi yabaye menshi ariko stili abaturage bo mu gatsata usanga babyigana ku mirongo tu. Hari umugabo waje ajya mu murongo ashaka kwisodekamo. Ndamubwira ati papa ningusuzugure. Njya ku murongo utone nk'uko natwatonze. Aranga ashaka kwisodeka. Abantu bari ku murongo turumvikana ati muri muntu afate mugenzi w'umwegereye amukomeze. Imbere yanjye hari umudamu navuga ari mama n'ayandi mahitamo. Naramufashe ndamukomeza bya danje. Hashize nk'umunota ndatekereza navuga rubanza namubangamiye. Ndamubwira ni mama kuri mvuna kubangamiye bimeze bite murekure. Umama mu gasatara ambwira ati ahubwo wamfashe nabi nkomeza. Shyiramo intege umugabo atatwikira umurongo. Mu gasatara ntabwo wajya abantu bari serious. Twagize ibyago ejo bundi dupfusha umujene muri karitsiye turi kumushyingura. Kwa kuri sanduku imanuka muri mu mwobo MC yagera umujene namubwira ati ririmba karirimbo isanduku iri kumanuka dusezere umujene wacu neza umujene yitwa Tiger agifata mikrofone yagera isanduku aranje aririmba ngo munyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi yo mugatsata turi mu bantu basezeye umuvandimwe wacu muri nyashi na nyashi vuba Aline sana umeze neza? Nice to meet you. Nishimiye kukubona. Hari ikintu nigeze gukora nyiri umwana. Mpita mbona neza ko hudu indimo ya gatsata. Hari umuzungu yaje muri mu gatsata agiye gutahansigira jimeri nyijyana ku ishuri nigaga muri Troncom. Ndayinjirana mu kigo kwa. Ngezemo mwabandi mu gihe bari muri rekereasiyo ngiye nkajya nyireberamo Noro abantu bize mu bigo byo mu cyamura bizi twogiraga hanze sinzi ukuntu arimo ndareberamo nitrana abakobwa bogiraga ndinjoyinga bya hatari kandi ufite masa w'umunyamahane yitwa gajetiri araza ramfata ambwiye nabi bya danje arahanduka ngo ubite n'inshyi ahita nsaba iyo jimeri ngabandi bagiye mu ishuri ngo urebe ibintu urimo noro ukuntu yambwiraga atari yareba muri jimeri n'ahantu arebaga n'ukuntu yavuze amaze kureba n'ahantu yabihuriye yafashe jimeri aranje avuga ngo mu mwana ngo kuki utari warambwiye Hari umukobwa mwiza witwaga Gasaro. Yarambwiye ngo ngo buryo cya Gasaro ni cyiza. Natangiye YouTube channel yitwa Rumi Rwagaje Official. Nagiye kuyisengera rero mbere yo kuyitangira. Njya kuyisengera tujya mu cyumba cy'amasengesho. Urumva? Tujya mu cyumba cy'amasengesho turasenga turasenga. Tugezemo hagati pastor wadusengeshaga buraga telefone ke gatoya. Aravuga ati mwanya nazimbwamo. Munwariye telefone tuvuga tupasta tutagira amahane gifata buri muntu mujyana mu cyumba musake uzukurikize wundi amera aho ajya kwa kabiri wa gatatu ageze kwa kane abona aga telefone basohoka batongana ngo iki kigo ni cyo cyanyu aga telefone tumubaza past kuyaga telefone hava ngo nacyo nabasobanura ngo mugende mwihumuriza ngo mva hano kari kari akagenda yegera buri muntu wakagejeje wese akavuga ngo naro mugabo umwe yarambaje ngo nose ngumvishe kari kari ye ndamwaga se wewe niwe byumvishe ndamwaga kari kari mu nyuma ngwego kugugura kakwiriwemo Ndamwana ubwo kasoniragamo nitukumve. Nono pastor yari ikibwa yaravugaga yakikozaga kwitamo. Ngako ngo ari ahantu waranashyuha. Ubusa ubundi buyagaswanyukiramo. Ura mutipe ntabwo ajya nshuka yitwa Moni. Ahora muri pozisiyo yo guseka ngo. Niyo nakina wabukeye kuvuga gise kimwe. Bose yaratubwiye ati nuzaza ujye kuvuga. Nuzaza ujye kuvuga joke. Nuka reba mona mona yatumugira ngo ibintu byose birasekeje
harichinu chigeze giye gusorezaho mugatsatsa inzara yigeze kunkubita bya danje iranyice nuranya n'igipangu cy'abakire sinari kujya gusaba ibyo kurya niga imitwe abaye umukozi witwa Sylvie cungahana cagiye guha yatsonga tamwibwiye se Sylvie maze guhinduka wabaye icyana kizima naro Sylvie yageze arankunda mubwizi kuri ati juna mopoza ariko dore kinike akajya bikora nk'akire akayinzenera saa 7 n'ijoro ngeze aho ndirara ubundi namuvugisha kuri phone none akamagara nka saa 10 za nimugora kamwe ngo rumwe ngo ko irutamvugishera nkambwa ati Sylvie niwe niruka mu bintu byinshi sinabona ko nguvugisha akahita akanyuzamo ariko ubwo nizere ko hano wiriwe wariye urumva none yigeze kumbwira ngo hari ikintu ashaka kumbwira nyitega amatwi arambwira ati ngewe rero rumwe ndashaka ko dukundana ndamukatira bya danje ahita nkupara nyihorere buki yarabunyiriza aranabundaza kundi munsi namuhamagara mbwira ati Sylvie urabizi urakaramo kiroza buriya nabivumbuye ngo noneho wabimenye ni cyane ngo ngambwira kunkunda ndabimubwira ngo nyuzamo n'akabizi nkanyuzamo atangira kujya yirarira akambaza ngo ari njye nari nesano mwiza ari nde ahubwo nari nesano wahe ko ari nesano nzi ari wowe ladies and gentlemen I love you so much turi kumwe